N'agafoto n'akavideo. Izina Noneho njye ry'Imana. Ndimo ndamuha ngako, mba nagafashe nyine mu buryo bugi. Shefu, mwihangane, ni utuntu tuba Nibyo, ariko tuziranyeho. tuvugane ku izina afa. Wabyumvishe? Wowe nguko asa n'umugore wawe. Tiyo. Usa umugore wawe. Abantu barasa ese? Abanyarwanda ntibaba basa nyine, abantu baba basa Garura hano bose. Telefone turi. Ariko ni iyanjye, afande, amapeti ni ayawe, ariko telefone ni iyanjye. Turebe. Akaba ari umugore wanjye uri kwigamba gutya se ngo? Ntabwo ari umugore wawe, niko baba basa. Ihumurize ku ntoki, afande, ihumurize ku ntoki. Ushaka Zana hano turebe, umuhumuriza. zana iyo telefone. Njye mutereta ntabwo yambwiye ko afite umugabo. Urumva, ikibazo si icyanjye. Ah, Ikibazo gishakire ku mugore wawe, afande. Nibyo, ni ukuri ikibazo nsabira imbabazi, ariko numva ari we muziranye. Mubwire, afande, gusa nta nubwo byabaye. Ntabwo byabaye. Uzi gusambanya Nyine umugore wawe. ni kwa kundi bajama tuba twiyemera kandi ibintu bitabaye. Intoki wazishyize Tukaza he? tugasanga tugashaka ku wumvishe nabi, ahubwo nagiye nkora muri gikotori ishaje, urumva. Reka ye. Gikotori yahenuka. Nari ndimo ndagira Mu gihe uri kumbona aka kanya uri kumbona. Utaba wambwiye umuntu muri kumwe mbere na Aka mbere. kanya uri kumbona, niwe ndi kubaza. Bifate nkaho utari kumbona. Yego, ntabwo ndi kukubona. Mera nkaho udahari. Uragira ngo unce inyuma ugende bagufunga iminsi, uhita utaha wigare wasarambuye se? Wumva umuntu mutahura akaguhanya Ugiye koko? kumbwira ko nziza igisheke kidafite n'amazi cyumagaye kwe? Iyi telefone. Icyo ngiye kuzima ntabwo byakunda rwose. Igice cyawe kuba ko ari iki? Corruption is not bad. Okay, uzapfa ryari se wowe? Sinshobora, hari ideni mfite ry'urupfu.